ni umukozi twazanye. Umukozi waje adusaba icumbi, waje adafite aho kuba, adusaba akazi, noneho turamuzana ngo adufashe imirimo abone n'uburyo bwo kubaho nawe. Ndumva byiza. Afite ibyangombwa? Ibyangombwa arabifite. Mwabujana azana n'ibindi ntari bisa? Zana n'amasahani, uzane n'icyo kunywa. Aha, nuko mwana wanjye twabikora iki? Dadi, nibyo byashoboka. Ushira inyota ibyo kunywa hano birahari, dore ko mwananiwe. Amahanga iyo rero cyaka cyaho cyari kigiye kuzanguhisha da. Tobe nk'uyu w'iwacu mu Rwanda nyawe ubari. Ese Ego murakoze abaviye n'abakade kutwakira, twabashimiye. Turi mu nzira tugenda rero, mwakoze kutwakira, murakoze cyane, reka tubasezere. Murabeho bana, sigara amahoro. Bayi, zagaruke. ko rwacitse. Nk'uyu nguyu rwose. Ahubwo rwose mutware mwiza ni mwonge. Yego. Nabonye ukuntu mama arakumbuye dadi. Mewe, nyine ubona ko ariko umuwisha. Mimi, Garambe. herekeza abashyitsi bawe, Barenzire. Murabibonye? Aha. Bariya tuzi ni n'abana. Habe no gusiga. Disipurine mu kuvuga. Bagenda nabwo. Bariya ni abana. Nanjye ko ntabazi. Ikibazo n'abana. Dadi. Mimi yatakayemo pe kandi uriya musore nta kibazo cye pe. Oya. None se uri kumwangira iki? Oya ntabwo mushaka. Yewe njye ntabwo ariko nari mwiteguye pe. Adukojeje isoni cyane, sinanzi ko ari nk'uri. N'uyu koko. Reka nyina. Yamenya kawe ntabwo manatanye wanjye. Oya. Ase buriya sister n'amaniga ziranye nabo. Amaniga ni ibiki? Wowe wasigaye inyuma man, Vie. Amaniga ni abasore n'abajama
mugabo mwiza erega hariho n'icyokere wahashyushye none numvaga ameze nabi wari urimo gushya n'ukuri kugira ngo ubushyuhe buri hanze aha ngaha ariko ubwo nsanze mu Rwanda ubwo ntabwo bubaho mu Rwanda ndumva mufite ubushyuhe buteye ubwoba Jerry wabindaye kuki ambye kwabo Bye, Shushu. Bye. Mbona mukonje se harimo kuvuga bana mwakire mujye kunywa amata nanjye mbiganira na mama wanyu mugende sohoke Dado, thank you. Mbashanga gukogo na. Sawa daddy. Sakale murakoze. Ayiwe, sorry. Abundi abantu Ntabwo nzi ko hari abantu, sorry. urarwaye Sorry. nyine bibaho sister bibaho reka ngufashe Oya, arakoze. ndetse sister uzi ko bino bintu najyaga iwacu bajyaga babinsiga kera shura umwana mwiza rwose Oya. Sorry no kuri mbere ntabwo nzi ko hari umuntu pe. tuno tununeruka iwacu we Oya, sorry. sawa naribi nibigendere wandika nk'abanyijyanye Umbabarire pe. nta kibazo Mana yanjye we mva umuntu yaba cyo kwa abantu beza baba ndapfuye none se